Mbere yuko tujaho ngaho reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice ni cya 11 umurongo wa 12 kugira ngo turebe ijambo rivuga iki ku iherezo niba umwaka urangije ariko ukaburangije ntacyo wungutse mu by'ijambo ry'Imana nta nico wiyunguye mu bitekerezo byawe kubwire ngo cyaba ari igihombo guteka kwa kabiri 11 mu mwaka 12 ngaho muvandimwe dufashe gusoma kadusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amena kuri 12 aravuze ati ni igihugu Uwiteka Imana yawe yitaho ni igihugu Uwiteka Imana yawe yitaho kandi Uwiteka Imana yawe ihora igihanze amaso uhereye Uwiteka Imana yawe ihora ihanze kino gihugu amaso ry'umwaka ukageza ku iherezo ryawo amen Imana nayo ngo igihugu igihanga amaso guhera ku itangira ry'umwaka ikageza ku iherezo ry'umwaka ubwaho niho nimbabwira ngo wibaze ngo none muri uyu mwaka mu byigisho byatambutse bikubuza kuba mu byaha bikubuza gukorera Satani bikubuza kuba umupagani wungutsiki Imana ubwayo ngo ubwo yitaga ku gihugu na naye amasano ngere mbabwire ngo Imana imaze kwita ku gihugu cyangwa imaze kwita ku bantu hirya no hino hari ibiriba byinshi yadukijije imaze kubidukiza nicyo gituma tugeza kuri izi tariki tukaba tugeze ku gihe cyo gusoza umwaka turi bazima twese tutaraza ahacecekerwa noneho rero ijambo ry'Imana ritubwiye ngo iki kuri uwo murongo wa 13 aravuze ngo iki ku murongo wa 13 aravuze ngo nimugira umwete wo kumvira amategeko yanjye mbategeka uyu munsi ngo mukunde Uwiteka Imana yanyu muyikoreshereze imitima yanyu yose n'ubugingo bwanyu bwose nzavubira igihugu cyanyu imvura mu bihe bikwiriye imvura y'umuhindo n'itumba kugira ngo musarure imyaka yanyu yimbeke na vino yanyu n'amavuta ya elayo yanyu amina imana iguhire cyane aratubwiye ngo imana nitumuyigendaho neza mbati kiranga ko tuzaba tuyiriho neza nuko tuzaba twarumviye amategeko yayo ariho tubabwira ngo muri yansanganya amatsiko yatubwira ngo noneho duhanganye nande kandi turapfiki ugasanga duhanganye n'abantu bahangara bakava ko amategeko y'Imana gavuyeho ijambo ry'Imana yatubwiye rero ngo nitugira umwete wo kumvira amategeko y'Uwiteka yo yadutegetse ngo noneho rero natwe ngo tukayemera n'imitima yacu yose igihugu cyose Uwiteka azakivubira iki imvura ijambo ryongera tubwiye ngo mu bihe bikwiriye imvura y'umuhindo n'iyitumba kugira ngo musarure imyaka yanyu yimbeke na vino yanyu n'amavuta ya elayo yanyu byose tuzabihabwa binyiriye mu mwanya w'uko twuviye amategeko y'Imana rero ugomba kwibaza none ko wumvise ukigishwa ese uyu mwaka unarangiye wowe ubwawe utaremera amategeko y'Imana icyo ni ikibazo uyu mwaka se wabukurangiriyeho utari wihana ubusinzi wabukurangiriyeho se utari wihana ubusambanyi waba utari wareka suburozi abagabo mwaba matari mwareka ubupagani abagore mwaba mutari mwareka gusuzugura abagabo banyu reba iherezo ryawe urebe nuko watangiye urebe nicungutse mu ijambo ry'Imana imigani 16 mirongo wa 4 twumve hatubwiye ngo iki kugira ngo turebe neza ijambo ry'Imana ritubwire 16 umurongo ni 4 Bibiliya iravuze ngo ku murongo waho ni uwa 4 aravuze ngo ikintu cyose Uwiteka yagitegekeye iherezo ryacyo ndetse umunyabyaha yamutegekeye umunsi w'amakuba amina ati ikintu cyose Uwiteka yagitegekeye iki iherezo ryacyo n'umwaka iminsi irindwi buri kintu kigiraga iki iherezo ariko aravuze ngo n'umunyabyaha iherezo rye yategekewe umunsi w'iki w'amakuba nicyo cyatumye nkubwira ngo
warukuye kwibaza urebe mbese iherezo rya birihe mbese aho wumviye wakomeje kuba umupagani waburindiye amakuba Imana yacu ihabwa icyubahiro 15:12 muri iki gitabo cy'imigani 12 aravuze ati dusome mu izina rya Yesu Kristo amina hahirwa inzira itunganye umuntu akwiriye iherezo ryayo ni ninza ninzira z'urupfu ntangira uwo basome neza subiramo hariho inzira itunganiye umuntu mbega ngo hariho inzira itunganiye umuntu ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu amen imana iguhere cyane hari abantu babona iherezo ryabo bakabona n'inzira bahagazemo zimeze neza ijambo ry'imana nkuko ari kuvuga umuntu yabona ari umusinzi akabona iyo nzira mutunganiye yabona ari umujura akabona iyo nzira iramutunganiye yaba umusambanyi akabona biramutunganiye yaba umubeshi akabona biramutunganiye ijambo ravuze ngo iherezo ryayo ni inzira z'urupfu niho tuvuye muri aya magambo aboneka mu migani 16 karavuze ngo iherezo ry'ubupagani n'uguhanwa na makuba jambo ry'Imana hano ratubwiye rero ngo izo nzira wibwira ko zitunganye genzura iherezo urebe niba umwaka wari utangira umupagani niba waratangiye umwaka uri mu bugome ntago byari bikwiye kugira ngo usoze umwaka unari mu bugome niho tureba tugasanga ari abantu bamwe bari kwitegura bari gushaka izo bazanywa bazasaba bari gushaka ukuntu bazarwana ariko abo bantu baba bazahura na makuba ijambo ry'Imana rivuga ngo warugombye kureba utangira umwaka mbese wa utangiye ute mbese ko umwaka urangiye urangije ute maze ibimeze nabi ugahindura imibereho Imana yahabwa icyubahiro mubwiriza 3:11 twumva ko watubwiye ni 3:11 iravuze iti kuri 11 yego cyumubwiriza ikindi cyose yakigeneye yakiremye ari cyiza kintu cyose uwite yakiremye ari cyiza mu gihe cyacu kandi yashizeho ibitekerezo by'igihe cyiteka mu mitima yabo ni ukuri uburyo umuntu atabasha guserengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukagera imirimo Imana yakoze ngo utabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukageza ku iherezo nzi yuko 12 nzi yuko ari nta cyiza kiriho kibarutira kunezerwa no gukora neza igihe bakiriho cyose amen ngo kwisi umva neza aravuze ngo ikintu cyose yakiremye ari cyiza mu gihe cyacu kandi yashizeho ibitekerezo by'ibihe cyiteka mu mitima yabo uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukageza ku iherezo ryayo nzi yuko ari nta cyiza kiriho kibarutira kunezerwa no gukora neza igihe bakiriho Imana ihabwa icyubahiro amen burya ngo igihe tukiriho ngo ikintu cyari kigomba kutubera cyiza ni ugukora neza ngo kandi ikindi ngo twe tugomba gusesengura tukareba neza ukagenzura ugasesengura imibereho yawe maze wabona umwaka ugiye kukurangiriraho ufite bimwe wakomeje kwimika mu mutima wawe nshuti muvandimwe hakiri kare ugahindura maze ukagenda mu bundi buryo kugira ngo turebe ko undi mwaka ugomba gutangira abantu bose batunganye twasaba amahoro Imana ikayaduha twasaba umutekano gukaza twasaba ibyiza Imana ikabikora mu izina rya Yesu Kristo aravuze ngo igihe cyose ngo umuntu akiriho yaragomba gukora neza twihuta kuri 4:8 mu ico gitabo umurongo w'8 Bibiliya iravuze iti dusome hariho umuntu nyakamwe utagira uwo babana ndetse ntagire n'umwana cyangwa umuvandimwe nyamara imiruho ye yose ntigira iherezo kandi amaso ye ntahaga ubutunzi ajya yibwira ati ninde mbikorera bikambuza ubugingo bwanje ibyiza
ibyo nabyo nabyo nubusa nukuri numuruho mubi mba neza hana ratubwiye neza ngo hari umuntu yakamwe kwa inosi akaba nta mwana akaba nta kindi kindi afite icyakora afite ibintu afite imari n'ibindi nk'abantu bamwe bari kwitegura ukuntu baranezerwa cyane kutari kimwe ariko noneho mu bijeneranye n'iyobokamana abereyeho noneho ijambo ravuze ngo ntagira na kimwe yakwigezaho kandi ngo imiruho ye yose ntigira iherezo amaso ye nayo akayahanga ku butunzi gusa ntuzabona abantu benshi bakunda ubutunzi ugasanga abantu bakunda amafaranga wamubwira uti noneho rero garibuna kukabona afite umuhate wo kujayo bamubwira ati noneho rero ibunaka niyo turayabonera akagira umwete akagenda agaturayo ariko kumubwira gusanga umunsi umwe mu bikari by'Uwiteka ku isaba tuburi ku materaniro ugasanga byamunaniye kumubwira ati isaha imwe gusa uburi mu rusengero uri mu nzu y'Imana uri gusenga ntago arabishobora jamurevuga ngo ugo numuruho mubi uwagira iherezo rimeze nk'iryo ngiryo wenda akava mu mubiri ndakubwira ngo wabuhuye n'ingorane n'ikibazo gikomeye cyane reba iherezo ryawe reba ukuntu uyu mwaka noneho wabugiye kurangiza reba nibyo wize ubyigira wenda muri iyi nzira yo kumvira kuri radio urebe ko wenda hari amatunda byabyaye niba hari cyo wungutse ushima imana niba ari ntacyo wungutse ubwira imana ati mana umbabarire kuko burya nitwaye nabi 9:3 muri uyu mubwiriza avuze ngo iki nisome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo gatatu aravuze ngo iki ni kibi cyo muri byose bikorerwa munsi y'ijuru yuko amaherezo ya byose aramwe kandi imitima y'abantu yuzuyemo ibibi ndetse mu mutima yabo bakiriho harimo ibisazi ariko amaherezo iherezo bazakurikira abapfuye babasangeyo Imana iguhire cyane ijambo ratubwiye ngo ikibi cyo muri byose bikorerwa munsi y'ijuru yuko amaherezo ya byose aramwe burya ari abantu bose haba bakire haba bakene haba bafite haba badafite amaherezo ya byose namwe ijambo rongera tubwiye ati kandi ikintu ngo abantu bakoze mu mitima yabo ngo bayujujemo ibibi ndetse n'imitima yabo bakiriho ngo bakagira n'ibisazi Imana ihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo uzi ikibazo gikomeye cyane ni ukuba warabaye ukiriho ntiwapfuye nk'abandi uri muzima ariko amaherezo yawe gakaba mabi ijambo ravuze ngo ukaba waragize ibisazi muri wowe uburebye neza babandi barazaga abandi ku ijoro babandi barasaga abandi ntacu bapfuye babandi barasaba batwara intwaro batari n'abasirikare babandi bararabaye gutobora amazu babandi bananirwa gukora imirimo yabo bakaja kwiba abandi bagahinga ureba hanyuma nawe ngo uzacunga bejejeje kwiba abo ngabo biravuze ngo bafite ibisazi muri bo abagore batumvira batware babo babagabo baca inyuma babana batumvira ababyeyi babo ijambo ry'Imana ravuze ngo abo bantu bose bagize amaherezo mabi ngo bafite ibisazi muri bo kandi ngo bazirikane ko abo nabo nta handi bazanyura ndabwira babandi baroga mbabwire ngo nabo amaherezo yabo nta handi ni mu rero ngo bazabasangaye hari icyo bavuga nuko rero iherezo ry'ikintu cyose Imana ifite icyo yakigeneye kandi yasizeho iherezo ry'ikintu cyose Imana yaremye umuntu ariko ishiraho n'iherezo hano aravuze ati hano ku 9 umurongo waho wa 5 aravuze ngo abazima bazi ko bazapfa ariko bazapfa abapfuyebo ariko abapfuyebo ntacyo bakizi kandi nta ngororano bakizeye kuko batacibukwa amen hano ijambo ry'Imana riti abazima bo bazi ko bazagenza ute bazapfa abazima nibo bakwiye kwizera bakamenya yuko hariho iherezo ry'ikintu cyose ariko iyo umuntu amaze kuva mu mubiri ijambo riravuze ngo ntacyo abakimenya nta nicyo ayabagitekereza
kuko bibije bibajyagenje ute byarangiye mu izina ry'umwami wacu. Kumurongo wa gatandatu rero ku gice cya 9 cy'umubwiriza haravuze ngo urukundo rwabo n'urwangano rwabo n'ishyari ryabo byose biba bishize kandi nta mugabane bakizeye mu bikorerwa munsi y'ijuru byose kugeza ibihe byose. Amina. Ati urukundo rwabo n'ishyari bigeze kugira n'ibyo bagize ibyo byose biba bigenze ute birangiye. Rero niho mbwira buri muntu wese kugira ngo agenzure herezo rye ubu mwaka ko uwa utangiye, mbese urawurangiza ukifite ishari? Niba waratangiye umwaka utaza amategeko y'Imana kwa rayera, ukabwirizwa igihe kirekire ubwirwa kwa rukuri, ukabwirwa ko nisaba tugomba kwiruhuka, mbese umwaka urawusoza anaruko uhagaze, biravuze rero ngo ushobora kuzajya kuzimu kandi ahi kuzimu ibitekerezo no kwihana byose bikaba birangiye. Ijambo ry'Imana ritubwiye iki se hano muri Yesaya 46:10? Twumve uko hatubwiye. Yesaya 46 ku murongo nuwa 10. Murongo wa 10 Bibiliya iravuze ngo mpera mu itangiriro nkavuga iherezo, mpera mu gihe cya kera nkavuga ibitarakorwa, yego nkavuga nti imigambi yanjye izakomera kandi ibyo nshaka byose nzabikora. Amena. Imani guhire cyane. Amina. Ati mpera muki mwitangiriro ngo ngatangira nkavuga ngo nubwo ngiye gutangira umwaka ati nzavuga niherezo. Ati ubwo ngiye gutangira ndatangira neza kandi nzaheruke neza. Iryo niryo jambo buri muntu wese aragombye kushyira mu mutima we nonaha, kugira ngo ubwo twegereje ku mwanya wo kurangiza uyu mwaka utangire ugambirire. Uvuga uti ubu mwaka narindi umujura, ariko nkeneye kugira ngo uyu mwaka nzawurangize nanje meze neza. Nabeshaga uvuga uti uyu mwaka nzawusoza ntabesha, ntabwo najaga gusenga uvuga ati ndatangira nsenga nzasoza umwaka nsenga. Ubintu byose utangire neza kandi uzaheruke neza. Rero nimba umwaka wa 2020 waratangiye nabi, ndagusaba kugira ngo uheruke neza. Kandi nkubwira ngo ingingo ya mbere yo warugombye kugira nukubwira Imana ati nakwitwayeho nabi ariko umbabarire, nakwitwayeho nabi ariko Mana umfashe. Imana nayo yiteguye kukubabarira mu izina rya Yesu Kristo. Noneho rero ku muntu wa 12 havuze ngo iki? Haravuze ngo wawo wa 12 Bibiliya irakomeje iravuga ngo nimunyumve, nimunyumve mwabafite imitima inangiwe mwe bari kure yo gukiranuka, nigije hafi gukiranuka kwanje, tikuzaba kure, tikuzaba kure n'agakiza kanje ntikazatinda. Nzagashira Isiyoni kubwa Isirayeli, niwe ariwe cubahiro cyanjye. Amina. Imana iguhire cyane. Hano aravuze ngo nimwumve mwabafite imitima inangiwe mwe. Nibande? Ni babandi bamaze igihe kirekire babwirwa ariko kugeza ubu bakaba banangiwe. Bari kubwirwa ati nimwumve mutega amatwi, mwumvirize ijwi ry'Uwiteka. Ati noneho rero Imana yigije hafi gukiranuka kugira ngo nawe ugushikire. Ati kandi ntikuzaba kure n'agakiza ntabwo karaba kure, nta nubwo kagomba gutinda ku muntu wese uragashikira ari umugabo ari umugore. Ataravuze ngo kagomba kuba muri Siyoni kubwa Isirayeli ariwe cubahiro cy'Uwiteka. Ku bantu nabo bari bazi ko Isirayeli yaciwe, bakaba bazi ngo bazihangira kwizera kwabo ubwabo kudahuye no kwa Isirayeli. Bari kubwirwa ngo namwe muhinduke ku izo mvugo mumenye ko Isirayeli ngo gukiranuka kw'Imana aho ngaho niho kwaje guhera, ngo kandi Isirayeli ubwayo ni cubahiro cy'Uwiteka. Nicyo gituma twubaka ku rufatiro rw'umwana w'abahanuzi kandi ngo tugasangira nabo ku makakama
izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umva rero ufite umutima unangiye, waba umugore cyangwa umugabo, wumvize guhugurwa. Uyu mwaka nturangiza unanangiye umutima. Niba hari ufite ikirakari, niba hari uwari wariyawe kinziki, uyu munsi nagusabye ngo inziko yivemo. Niba hari ibyo watekerezaga, niba uri umugore watekerezaga kwahukanukaje iwanyu, niba uri umugabo watekerezaga guharika umugore wawe, niba abana mwumvaga mudashaka kumvira ababyeyi mukoma mushaka gutoroka mu miryango, turi kubabwira ngo muhinduke, agakiza k'Imana kabagereho. Imana ihimbazwe. Ezekiel 23:27. Makumyabiri na gatatu makumyabiri na karindwi ni Ezekieli. Aravuze ati kuri 27:7 Bibiliya iravuze ngo dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Uku niko nzazana iherezo ry'ibibi. Kuniko nzazana iherezo ry'ibibi byawe bikabije n'ubusambanyi bwawe bukabije wavanye mu gihugu cya Egiputa, wabuvanye mu gihugu cya Egiputa kugira ngo utongera kububuriraho amaso, utongera kubura amaso ku busambanyi cyangwa kubuzibuka cyangwa kuzibuka Egiputa ukundi. Nukuri kuko uko ariko umwami Uwiteka avuga ngo, nguko niko umwami Uwiteka avuga ngo, bashira mu maboko y'abakwanga mu maboko y'umutima wawe wikubuyeho. Amen. Imana iguhire cyane. Hano aratubwiye ati ntabwo uzongera kwibuka uko wari uhagaze uri muri Babuloni. Ntabwo uzongera kwibuka ubupagani wagiraga ukiri mu by'isi. Ntabwo uzongera kwibuka ubusinzi wagiraga ukijana n'abasinzi. Niba waragendaga wambaye ubusa, wigurisha, wicuruza, witwara nabi, ijambo rikubwira ngo numara guhinduka mu mibereho yawe, ntuzongera kuburira amaso bya bindi biguhenebereza. Rero wa mwanzi wabikwerekaga, Bibiliya ikutubwira ngo murwanye na waraguhunga, uwo ni Satani. Yanzu ati mwegera Imana nayo irabegera, kandi mushaka ibyiza mwanga ibibi. Akanwa k'Uwiteka niko kabivuze. We kongera kubura amaso ureba abagore bambaye ingutiya z'ibice cyangwa bazisatuye, hari abari kubipa, hari n'abari guhamagara, ari babandi basatura inyuma, ari n'abasatura imbere, kugira ngo abagabo barebe ibyazo ngo ubwo wamaze kuva mu byaha, ubwo wamaze kuva mu Egiputa, ubwo wamaze kuva mu binyoma, we kongera kuzabyuburira iki amaso? Ahubwo amaso yawe uyahange ku bifite umumaro ariho mu jambo ry'Imana. Abakorinto ba mbere igice ni cya 13:8, twumva ko nawe hatubwiye. Ni mu Bakorinto ba mbere igice cya 13:8. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Bibiliya iravuze ngo urukundo ntabwo ruzashira, guhanura kuzarangizwa, no kuvuga indimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakurwaho. Yego, uko tumenyaho agace kandi tugahanuraho agace. Imana iguhire cyane. Paulo yandikiye Abakorinto ababwira ijambo ry'agaciro cyane. Aravuga ngo urukundo ntabwo ruzashira ngo ariko guhanura kuzarangizwa, no kuvuga indimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakurwaho. Iyo bavuze ngo ubwenge buzakurwaho, hari ubwo umuntu abwirwa ijambo ry'Imana akumva ari ukuri ariko yamara akabishyiramo ubwenge bwe. Ariho tubwira abantu ngo amategeko y'Imana ntayera, tukabwira abantu ku isaba atari ukuri bagashyiramo ubwenge bwabo. Tukabwira abantu ati burya muyoboka Imana Hagayi ari guhanura akavuga ati muzamuke ku musozi muce ibiti mwubake urusengero nzanezezwa narwo, abantu bamwe bakabishyiramo ubwenge bwabo ati oya ntabwo abantu bakubaka.
abantu tukababwira uti oya burya gukorera imana iyo umaze kuyitangira umuririmbyi uhimbaza imana nkuko Marika yabivuze kandi ugiye kuyihimbaza ugira ibidari ukagira ingoma ugacurangira imana imana igahabwa icyubahiro abantu bakabishyiramo ubwenge bwabo bati oya ntituzacuranga nta nibindi tuzakora abantu kababwira ngo imana iri kwirahira ati ndirahiye amavi yose gazampukamira abantu bakabishyiramo ubwenge bwabo bati oya ngo uwasenga yasenga uko ashaka Bibiliya ati noneho rero abantu bose bari bagombye kwizera bakabatizwa mu izina rya Yesu Kristo umuntu wese akabarirwa ibyaha ababyumvise bamara aho kugira ngo babikore bagashiramo ubwenge bwabo hana aratubwiye ati ubwenge nabwo buzakurwaho kandi noneho rero kuvuga indimi nabo kuzagira iki iherezo muri ijambo ry'Imana rirongera duba ngo tumenya higice kandi tugahanura iki higice burya nta muntu ugomba kuvuga ati njyewe ndabizi byose nararangije ahubwo bisaba ngo aho wumvise ari ukuri ukumva iyo ngingo utari wakayihagazemo uhindure uhagare nk'uko ijambo ry'Imana rivuze nibwo uzahabwa umugisha mu byo ukora Imana niko itubwiye niko ijambo ry'Imana riduhamirije mu izina rya Yesu Kristo muri Petero kane umurongo ni karindwi urwa mbere twumve uko hatubwiye ijambo rwa Petero kane umurongo wa karindwi usome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aravuze ati avuze ngo iki iherezo rya byose riri bugufi iherezo rya byose riri bugufi nuko mugire ubwenge mwirinde ibisindisha nuko mugire ubwenge kandi mwirinde ibisindisha mubone uburyo mugira umwete wo gusenga ngo mubone n'uburyo mwaba abanyamasengesho Imana ihabwa icyubahiro menya neza ku iherezo rya byose riri bugufi iherezo ry'abasambanyi iherezo ry'abajura iherezo ry'abasenga ibishushanyo iherezo ry'abahehesi iherezo ry'abagabo benda n'abagabo batanyugwa mu ngo zabo iherezo ry'abajura iherezo ry'abantu batavuga ukuri ijambo ry'Imana riravuze ngo riri bugufi mugira umwete atari ku cya mbere mugira iki ubwenge mwirinde iki ibisindisha kugira ngo mubone uburyo bwo kugenza ute bwo gusenga amen uhavuga iki iherezo tugeze ku gihe cy'iherezo kandi ijambo ry'Imana yavuze ngo mugire ubwenge mwirinde ibisindisha ibisindisha byamaze kuba byinshi muri isi yacu abantu bamaze gusinda bamaze gusinda inyigisho bamaze gusinda inzoga ariko urasanga abantu benshi bari kureba ubusinzi bw'inzoga gusa yino yo kunywa ku munwa ubusinzi bw'inyigisho bakabutera umugongo kandi buno businzi bw'inyigisho bumaze gusindisha abantu benshi umuntu aravuze ngo mbese ngo kubaka ngo niwubaka urusengero ese none ngo sicyaha ngo Imana yaravuze ngo ni inzu itubatswe n'amaboko y'abantu none ndakubaza mwene data kubera iki bubakaga amazu yo kubamo Abakorinto ba kabiri ibice bitanu aravuze ati kadusome ubwo murongo nuko twihute tuje mu bindi umurongo wa mbere aravuze ngo tuzi yuko inzu y'ingando yacu yo mu isi izasenywa dufite inyubako ituruka ku mana inzu itubatswe n'indoke itazashira yo mu ijuru iyi nzu avuze ntabwo ari urusengero ahubwo ni inzu guno mubiri gwacu avuze ariko none tukangara tukarenga tukaje kubaka te namazu yo kubamo none niba twubaka amazu yo kubamo ariko ngo urusengero rwo ndatwagubaka kubereka amazu yo kubamo yo tuyubakaga burya niho tubwira abantu bose tukabwira ngo kwizera nukumenya udashidikanya noneho iyo umuntu amaze kwizera amenya ngo abatubanjirije bagendaga bate ariho turi kwingingo ati noneho se iherezo ryawe rizabirije ese niba uratangiye umwaka ubesha ko abantu batakuba ku rusengero n'uguzana unararangiza naribyo urimo niba waratangiye umwaka ugenda ugoreka ijambo ry'Imana unararurangiza unari kugoreka ijambo rikavuga ati rero reba iherezo ryawe
bitaza kuba ribi. Ibiherezo ryawe bitaza kuba ribi. Kugira ngo ku murongo ku bicebe no murongo wa 16 aravuze ngo nicyo gituma tudacogora kandi nubwo umuntu wacu w'inyuma ataza umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka uko bukeye. Buryo w'inyuma warasaza, uyu w'inyuma agomba gusaza ariko uw'imbere we agahora arahinduka kugira ngo tuzagere ku iherezo ryiza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Reka dufate amagambo aboneka mu rwambere rwa Petero igice cya 4:17 haravuze ngo kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukabanziriza mu nzu y'Imana. Ariko se niba urubanziriza kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite? Kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa utubaha Imana n'umunyabyaha bazabahe? Nuko rero ababazwa nk'uko Imana ishaka nibabitse uwo muremyi wo kwizerwa ubugingo bwabo bagumye gukora neza. Amen. Ati kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukabanziriza mu nzu y'iki y'Imana. Ngo ariko se niba rubanziriza kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite? None se iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza abantu baburirwa buri gihe ntibahinduke, iherezo ryabo ryaba ririhe? Iruvuga ngo bazababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'umwana w'intama n'imbere y'umwana n'imbere y'abamarayika. Iherezo rero rya byose ni bugufi, nicyo gituma buri muntu wese abwirwa ngo nicyo gihe cyo guhinduka mu mico. Wamara guhinduka Imana ikakugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Umuntu rero wumva agomba guhinduka bisaba kugira ngo yinjire mu itorero rya Kristo abicare mu gishya, kandi kugira ngo abicare mu gishya niho tugeraho ngaho mu ico gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa 2:38. Kugira ngo uhinduke icyare mu gishya hakorwa iki? Ngo hagere twumve n'Ibyakozwe n'Intumwa 2:38 kuko birakwiriye kugira ngo umwaka urangize nawe wahindutse icyari mwe gisha mu izina rya Yesu Kristo. 38 Bibiliya iravuze iti Petero arabasubiza ati nihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone kuba bari ku byaha byanyu kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka wera ngo kwisezerana ari ryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu. Amen. Burya ngo iherezo ry'umuntu umaze kumva ko ahindutse, akumva ko arangije umwaka neza, akamva ko undagiye kutangira, Bibiliya tubwiye ngo nukwihana amafuti yose ukabatizwa mu izina rya Yesu Kristo ukabona kubabarigwa ibyaha, ukazahabwa impano y'umwuka wera, wowe n'abana bawe n'inshuti zawe n'abanyamahanga abazakuzindukira bose, ngo abo bose bakabatizwa mu iryo zina rya Kristo, umuntu wese akaba abonye ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kuko iminota igenda yihuta, reka turebe aya magambo aboneka mu byahishuwe 22:13, kuko iminota igenda yihuta. 22:13 wavuze ngo iki? Soma. Ndi Alfa na Omega, wa mbere n'uwa nyuma, itangira n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyire mu marembo binjire mu rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora. Abamesera ibishura cyangwa bakomeza amategeko y'Imana. Dore ndaza vuba, aho ni ku 12. Dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese bikuri ibyo yakoze. Ndi Alfa na Omega. Amen. Yesu Kristo ni uje vuba. Yavuze ko tutazi umunsi n'igihe, yavuze ko tutazi umunsi azazaho. Nubwo hariho bamwe bagiye bihenda, hari abigeze kubesha mu gihe cyashize bati mu 2000 araza, ariko yari yaravuze ngo nta muntu bizi, nuko nuwashobora kubivuga muri kino gihe yaba nari kubesha. Ati ndaza vuba, hahirwa
umuntu wese umesera ibishura cyangwa hahirwa abantu bakomeza amategeko y'Imana mu mategeko y'Imana hahirwa umuntu utazongera gupfukamira ibishushanyo hahirwa umuntu udashobora kongera kwambara za amashapuri mwa kino gihe hahirwa umuntu utazapfukamira ibindi bitari Imana hahirwa umuntu wese uzumvira ubutumwa bwiza kabatezo mu izina rya Yesu Kristo hahirwa umuntu wese wemera amategeko y'Imana kandi akamenya kuruhuka isabato hahirwa umuntu wese wemera kuba umukristo wa Yesu Kristo ati noneho rero ngo hanze hazaba iki imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abasambanyi n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora ubu nkaba bakunda kubesha bakavuga bati oya tuzaba hanze bati Imana yaraduhamagaye ngo tuje turagororera hanze uko ni ukubesha kandi ubwo mukunda kubikora ndavuga nti aho ngaho Bibiliya yavuze ngo byari bikwiriye kugira ngo buri muntu wese ahinduke maze yakire ijambo ry'Imana yakire ubutumwa bwiza Imana imuha umugisha mu izina Yesu Kristo.